yasashimwe bene data dusangiye gusoma ibyanditswe bya buri munsi. Uyu munsi twongeye kunezererwa Imana iduhaye umwanya wo kugira ngo twongere kuganira ku magambo y'Imana. Uyu munsi rero turasoma amagambo yanditse mu kuva ibice 35:36. Dusome n'amagambo yanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 10. Aya magambo ni amagambo meza cyane, ni amagambo nasomye arafasha. Ndashaka kugira ngo mere ku ijambo risa nk'aho ribumbatiye amagambo yose twasomye uyu munsi. Ni ijambo nakuye muri mu byakozwe n'intumwa ibice 10:4. Ijambo rivuga ngo aramutumbira, aramutinya, aramubaza ati ni iki mwami? Aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Kisoma amagambo yanditse mu kuva 35:36 ni amagambo avuga ukuntu Imana yategetse kubaka ihema ry'ibonaniro. Twasomamo ibintu byinshi bivuga ukuntu ihema ryari ryubatse, rivuga ibijyanye n'inkiki bijyanye na pana inkiki, ahubwo bijyanye na n'imyenda, ibijyanye n'imyambaro y'abatambyi, amabuye y'agaciro bakoresheje. Ariko ndagira ngo kubwira ngo ibi byose nta handi byaturukaga, byaturutse mu bintu abantu bitanze. Abantu baritanze ubwitange, baritanga kugeza nubwo ndetse ngo Mose ageze arabwira ati ntihagire umuntu wongera kugira ikintu azana, ibyo mwazanye birahagije. Ubwitange buba bwinshi ndetse burasaga, burarenga. Umwami wacu tugirire neza. Ntabwo byahereye aho, hari n'abandi bantu bandi baje ngo babahanga, abazi gukata amabuye, abazi kubaza, abazi gucura, ngo bose Imana ibashyiramo umwuka w'ubwenge, abazi kuboha, abazi kudoda. Aho ngabo bose uko Imana yabahaye ubwenge baraza bajya ku murimo, barakora, barakora, bakora nyine batijaba, bakora nta n'icyo bagamije guhembwa, ahubwo bagambiriye gukorera Imana. Umuhati wabo, ubwitange bwabo byatumye ngo bizamuka bigere imbere y'Imana. Hanyuma mu byakozwe n'intumwa rero, ari naho twasomye aya magambo, naho twasomye amagambo nyine y'umugabo witwa Cornelio, ngo yari umusirikari utinya Imana, ndetse biratubwira ngo yafashe iminsi. Ntabwo batubwira niba ari jeune cyangwa yari icyo kubatubwira ni uko yari iminsi ine ngo yo gusenga. Yafashe iminsi ine asenga. Muri iyo minsi ine yamaze asenga, agiye kuyirangiza asuwe n'Imana, asurwa na marayika. Marayika aramuganiriza, amubwira amagambo akomeye cyane, ngo akimureba akimutumbira, aramureba aramutinya cyane, agira ubwoba. Ariho twasomye aramutinya. Wagiye kubona abona umuntu wambaye ibintu imyenda irabagirana cyane, araza aramubonekera. Ibyo yamubwiye ni byinshi, ariko ngiye naciye umurongo kuri iri jambo twasomye rivuga ngo aramubaza ati ni iki mwami? Uvuga ngo Cornelio akibona umuntu wambaye ibyera yaravuze ati ni iki Mana, ni iki mwami? Aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye ku rwibutso imbere y'Imana. Mose, ndashaka kubwira abantu bitanga mu murimo w'Imana. Ndashaka kukubwira wowe ujye ufata amafaranga yawe ukajyana mu nzu y'Imana kugira ngo akore igikorwa cy'Imana. Ndagira nkubwire ngo biriya bintu ujye ukora bijya biba urwibutso imbere y'Imana. Gusenga kwawe, Mana ishimwe cyane. Hari igihe tujya dusenga ugafata nk'amasengesho ndetse y'iminsi miremire ukajya imbere y'Imana ukinginga ugasaba. Rimwe rimwe ukavumva nta n'ijwi wumvise, nta na marayika ubonye, nta n'iyerekwa ugize. Ariko reka nkubwire, gusenga kwawe kujya kuzamuka kukaba urwibutso imbere y'Imana. Imana itugerereza cyane. Nubwo wabona ibintu niyo utanabibona, ariko gusenga kwawe kujya guhinduka urwibutso imbere y'Imana. Icyo ni cyo nshatse kukubwira uyu munsi. Si ugusenga gusa, n'ubuntu bwawe no gutanga kwawe bijya bihinduka urwibutso imbere y'Imana. Umwami Yesu atugire neza cyane.
ndashaka kukubwira ngo rero ntucogore gukora neza kubera yuko gutanga kwawe kwitangira bwawe bushobora gutuma Imana ikwibwikagira ikigukorera kwitanga kwa Koruneliyo byatumye umwuka wera adepesha cyangwa se ategeka Petero ngo hari ibintu bigiye kuba kandi witegure hari natinye cyane n'operasiyo yo gukora kw'Imana kubera ko kiragihe ntago byari kumvikana ukuntu Petero ajya kurira mu nzu yo kwa Koruneliyo agasangira nabwo kuko ngo barabanendaga cyane bafutaga nk'abanyamahanga batakebwe abapagani abakoronizateri abantu badakwiye kugendana nabo ibintu nk'ibyo byose nyine ariko hano twasomye amagambo avuga ngo Imana isanga Petero mu buryo bw'inzozi iramubwira ngo abantu baragushaka kandi nibaza ubemerere mugende operasiyo y'Imana cyaba Imana igakora operasiyo mu buzima bwawe ikagira ibyo ikingura hano ushaka kujya kwa kakazi ikakubanzirizayo kwa muganga ikakubanzirizayo ikahishurira abadokiteri uko bagomba kukuvura no kugufasha Imana tugire neza cyane ndumva aya magambo ariyo nabasangiza kuri uyu munsi gusa mbifuriza kugira ngo musenge kandi mwitange ko gusenga no kwitanga kwanyu bijya bihinduka urwibutso imbere y'Imana ariko tekereza ikintu gihindutse urwibutso imbere y'Imana yamajoro jyura ajya hinduka urwibutso imbere y'Imana kwa kundi ujya usenga bijya bihinduka urwibutso imbere y'Imana Imana tugire neza cyane ndashaka rero kugira ngo kwifuriza umunsi mwiza kandi nkomeze kugusaba ngo ntucogore cyangwa ucike intege kwitanga kwawe ubuntu bwawe bijya bihinduka urwibutso imbere y'Imana Yesu akugire neza umunsi mwiza Amen.